Let's take a picture. Experience yanjye nagize mu muziki mu gihe cy'urugendo rutari rutoya guhera ryubarizwa mu itsinda rya Dream Boys kugeza uyu munsi aho maze imyaka itatu nkora solo career nifuje kugisangiza inshuti zanjye abavandimwe n'abafana niyo mpamvu rero ubona ndi kumwe n'abasaza twagiye tuvuna tuvunikagurika mu mihanda itandukanye mpereye kuri Eddie Kenzo murabizi since no one like me na Dream Boys murabizi Urban Boys bakubita imwe nkubita ya kabiri gutyo gutyo tugenda duhanahana kugeza ubungubu hanyuma gutera Knowless mu rugendo rwanjye yabaye nyinshi cyane amwamba cyane cyane ntangira solo career ari mu bantu batanze support ikomeye kuri njyewe hanyuma abahanzi bose ntibabonetse ariko nifuje yuko muri aba jene bari gukora ibintu bikomeye cyane muri iki gihugu baza kuboneka niyo mpamvu my young brothers your trap nawe turi kumwe kuri iyi show abandi si uko batabishatse kuboneka ahubwo twateguye yuko twagira abahanzi bakeya abandi nabo bakaba bari mu bindi mirimo kugira ngo ejo tuzabashe kwifatanya ubwo soza nirukanka ndashimira n'abateye inkunga iki gikorwa mushobora kubona amabano y'ahantu atandukanye bakoze cyane kudusapotinga mpereye kuri RBC Stop Sida babanye natwe mu gikorwa Volcano babanye natwe mu gikorwa kandi turacyakomezanya Mitsing babanye natwe kandi turacyakomezanya Sami Tours badukora ibikorwa byinshi by'indashyikirwa muri iyi gahunda hanyuma n'ahantu turi muri 4 points murabona yuko tufashwe neza turi ahantu heza kandi hasa neza bo najya mbashimira abaterankunga bacu babanyatse muri urugendo sinzi niba ari umwe wagiwe forza papa wawa forza ari ngira ngo ni nawe muterankunga mukuru w'iki gikorwa ubwo sinzi ukuntu kakagisobye ariko barabizi so ndabashimira nshimira n'abaterankunga badufashije ariko by'umwihariko abahanzi bambaye hafi cyane muri uru rugendo murabona ko hambogize kuva muri kenya akaza aje kunshyigikira something great kabisa Eddie Kenzo kuva uganda aje kunshyigikira ni ikintu cy'agaciro namwe media mwitabiriye muri benshi so bless up ibindi byaba ari ibibazo wenda kugira ngo dusobanure birambuye iby'iki gitaramo hanyuma tuze no kwicara tuganire gake gake ntekereza ko sinzi wenda n'abandi baraza kugira ibitekerezo kugira ngo tuze kugenda press conference yacu neza kugira ngo tujye mu bibazo ahubwo wahembwa buri muhanzi akavuga uburyo yiteguye igitaramo ndetse tukaza no kugira mu bibazo kugira ngo buri wese agire icyo avuga kuri uyu munsi reka mbere ku basaza bagenzi banjye twaruhanye bakavuna urakoze cyane unfortunately ntabwo nzi amateka ya kavuna ariko ashobora kuba yaramuje cyane gusa ubwo avuze ko ari uwa kavuna ubwo turabifata gutyo twaravunitse twagenze imihanda nk'uko abivuga ihangana ryacu mu bikorwa ihangana ryacu mu iterambere ryatumye abantu bishima bishimira industry nyarwanda mu kuzamuka nk'uko abivuze bakubitaga iyi tugakubita iyi wasangaga ikintu cyitwa ngo indatwa na swaga family ubwabo noneho babaga banashwana utazi icyo bapfa ariko byose byari urukundo which means tomorrow ni bya byishimo ni competition y'indatwa nubwo very silent nubwo today is not Dream Boys babiri today is our boys babiri bari batatu still inzika cyane ni umwaririmbyi inzika so ariko ni inzika y'ibyishimo guhereza abantu no kuryohereza abantu my brother nizo yishimiye kubona ndashimira itangazamakuru uburyo ryatwakiriye ni ishusho nziza kubera ko abafana duhereza ibintu we feed them